mana kuriki yemwe amerika ni nziza ariko ni umuruho uko nguko nari nkigendera ngasura abantu kaja gusenga aho basenga hose ariko turahekeje ngomare abantu b'imana baranzana mu mugoroba nari gusenga igitondo umubyeyi wari uhagarikiye aravuga ngo narinjiye arahaguruka aravuga ngo abantu batinjiye mu gitondo ngo bahombye mukuri kw'imana numva kristo umugongo mw'abantu ntacyo nubabwira imana niyo ibizi ariko yesu aza kungirira neza imba mu nzu nyine nkabana n'abana b'imiguruko ntaramira kukaririmbo niko ngiye kuririmba kugira ngo ngature aba bashyitsi bose n'abavugabutumwa bene data ntaramira kukaririmbo amaze ndanezerwa imana ishimwe yemwe reka mbanze nshimire abashyitsi badusuye reka mbanze nshimire abakozi b'imana twatumiye reka mbanze nshimire ababyeyi bazaga basya mu rubumbiro umugabo akamaranje amaguru akagera nk'iyi waza kuja hanze ugakiriya mu rubumbiro ariko twe ntitwabigezemo yesu yari yaradukijije ariko mukaba musigaye mugira igiterane abagabo mukabatumira bakabitaba reka dushime iyo mana imana ishimwe cyane imana ihimbazwe bagenzi turi ku iherezo ryo muri ubutayu turimo dusiganirwa kugera muri gakondo tuzabona yoza inshuti zacu zimwe zari mu isi nyuma zigacurigiye zikaja muri gakondo bagenzi ubu turi ku iherezo ryo muri ubutayu turimo dusiganirwa kugera muri gakondo aho hera aho hera nifuza kuzagerayo baririmba mana wera indirimbo zo kunesha bamwe muri abo banyamahirwe babaciye ibiyangaye abandi barindwa amabuye babatwika mu mavuta yo babonaga irembo riri hafi ndetse gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane umukiza bari hafi bamwe muri abo banyamahirwe babaciye ibiyangaye abandi barundwa amabuye babateka mu mavuta babonaga irembo riri hafi ndetse gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane umukiza bari hafi aho barahohera nifuza kuzagerayo baririmba mana wera indirimbo zo kunesha bakundwa turabana b'imana ariko uko tuzasa tukurebe kanwa bene data icyakora kuri hafi mwimukiza abaye kuwa kera natwe bitugezeho umuri yatangiye umurimo ni nayiza usohoza aho bera aho hera ni
Hallelujah. Hallelujah.